Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati ndababwira ukuri kwinjira mu ngoma y'ijuru biraruhije ku mukungu. Koko nongere mbibabwire byoroheye ingamiya guca mu mwenge w'urushinge kurusha uko byoroheye umukungu kwinjira mu ngoma y'ijuru. Abigishwa bumvise ayo magambo baratangara cyane barabaza bati ninde ubasha kurokoka. Yesu arabitegereza maze arababwira ati ku bantu ntibishoboka ariko ku Mana byose birashoboka. Nuko Petero araterura aramubwira ati nkatwe twaretse byose tukagukurikira tuzamera dute? Yesu arabasubiza ati nabwira ukuri mwebwe mwankurikiye igihe byose bizavugururwa igihe umwana w'umuntu azaba aganje ku ntebe y'ikuzo namwe muzicara ku ntebe 12 mutegeke imiryango 12 ya Israheli. N'umuntu wese uzaba yararetse amazu cyangwa abavandimwe be cyangwa abashiki be cyangwa se cyangwa nyina cyangwa abana cyangwa isambu ye abitewe n'izina ryanjye azabisubizwa incuro 100 kandi azatunga ubugingo bw'iteka. Abenshi mu ba mbere bazaba ba nyuma, abenshi mu ba nyuma bazaba aba mbere. Iyi ni ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, ivanjiri irakomeza kandi kuzuza iyo twumvise ku munsi w'ejo. Muribuka wa musore w'umukungu waje asanga Yesu akamubaza ati nyagasani nkora iki kugira ngo nzagire ubugingo bw'iteka? Nkora iki? Ibindi byose ngo yari yarabikurikije amategeko. Ariko rero Yesu Kristo ngo arayamwitegereje aramukunda aramubwira turabura kimwe, genda ugurisha ibyo utunze ubiha abakene maze uze unkurikire. Cyakurikiyeho ni iki? Ngo yarasoherewe cyane, yarahungabanye ngo agenda ababaye. Aha rero niho Yesu yateruriye avuga ati birakomeye ku muntu utunze ibintu, ku muntu ufite ibintu kwinjira mu ngoma y'ijuru. N'ikigereranyo yakoresheje n'ikigereranyo gikomeye cyane gisa n'igihabanye. Murebe namwe ingamiya n'umwenge w'urushingi, ati birakomeye, ariko birashoboka ku Mana, birashoboka ku muntu, biraruhije ntibishoboka ariko ku Mana birashoboka. Bavandimwe, ahangaha Yesu Kristo arashaka kutugarura ku gaciro k'ibintu, ku gaciro k'imitungo byose twita amafaranga, byose twita amafaranga. Ntabwo ubwabyo ari cyo kibazo. Ku muntu ari umutunzi ntabwo ari byo byamubuza ijuru. Yewe no kuba ntacyo utunze wakwitwa ko ntacyo utunze ntabwo ariyo garanti yo kubona ijuru. Aho ngaho naho ntituhibeye. Kumva ko nta kimana yaguhaye hano ku isi ukitwaza ngo izampa ijuru rirakorerwa. Ubundi ubukungu mu isezerano rya kera, ubukungu bw'ibintu bw'abantu mu isezerano rya kera nibyo byarangaga umuntu wahawe umugisha n'Imana, nibyo byagaragazaga umugisha w'Imana. Yesu Kristo uyu munsi aratwereka yuko
ubwo bukungu bushobora kuba inzitizi ntabwo bwa bimpamvu oya bushobora kuba inzitizi ibindi bitu bitandukanye bwa binzitizi ntabwo bwa bimpamvu tuzi benshi batunze ibintu maze bakabifashisha abakene bakabishakisha inshuti nk'uko Yesu Kristo yavuze ati ayo manyagwa y'amafaranga ayo bintu mubishakisha inshuti zizabakira mu ngoma y'ijuru ubwo bukungu ayo mafaranga ese byaguciye ku nshuti byaguciye ku muryango byaguciye ku bandi ese mbere na mbere uwabironse ute uwabibonye ute ese byaciye mu kuri no mu mucyo no mu butabera cyangwa ni bwa bukungu bwaciye mu bugambanyi bwaciye mu kumena amaraso bwaciye mu bibi byose mu bwambuzi mu byaha igituma Yesu Kristo avuga ibyo ngibyo nuko akenshi kwa kurundarunda ibintu akenshi bica mu nzira zidahwitse kwa kurundarunda nyindanye imitungo akenshi bisaba ko uba waraciye mu byaha mu ngorane suko ariko bimeze muri rusange ariko akenshi usanga hari abashakira imitungo biciye muri izo nzira zitaboneye wamara no kuyigwiza wamara no kuyitunga ukumva ari yawe wenyine aho kumva ko ari Imana yagufashije niba yaraguhaye ikiganza cy'umugisha kibiba kikeza kigahunika jya umenya ko hari abatarejeje jya umenya ko hari abashonje bakeneye gufungurirwa ngubwo ubukungu Yesu Kristo atwifuzaho bwa bukungu butarundarunda butikunda ahubwo bwa bukungu bwumva ko ubereye abandi kigega kuri umunyabintu Imana yashyizeho kugira ngo uhe abashonji be icyo bakeneye bavandimwe nk'uko tubizi rero muri kamere muntu harimo uko kwikunda harimo uko kwiyemera wakumva utunze ibintu ukumva nibyo byabaye Imana yawe ukumva nta n'ikindi ukeneye n'Imana ukumva yewe ntunayitekereze kuko uba wumva wihagije wiyuzuye icyo gihe rero menya ko uzaba wabuze byose nka yanga timenye uzabura ubugingo bwawe bwano ku isi ubure n'ubugingo bw'iteka ayo magiramana rero y'amafaranga iyo mitungo tumenye ko ishobora kutubera umuyoboro w'umugisha tukaronka ijuru ariko kandi iyo mitungo ishobora kutubera intandaro yo kubura ijuru ahangaha niho Yesu Kristo ashaka kudukangurira arashaka kutwibutsa ku buryo bunakomeye cyane kw'iyo mitungo ishobora kutubera intandaro yo kubura ijuru yatanze kiriya kigereranyo cy'ingamiya n'umwenge w'urushinge kugira ngo twikange dukanguke kandi buri wese amenye ko hari icyo atunze cyamubuza ijuru natangiye igitambo cy'ukaristiya mbibabwira kuko kenshi hari igihe tujya hariya tugataka tukaganya ngo ntacyo dufite nta kimana yaduhaye tubayeho nabi tubayeho mu bukene n'ubutindi oya zirikana ko hari icyo ufite Imana yaguhaye byanga bikunze cya kintu ushobora gusangira n'undi n'umushonje hari uwo ufite icyo urusha buri gihe niba wumva ari icyawe ntawe wamwagabana icyo gihe nawe uzababaye muri rwa rwego rw'abakungu kuko tuzirikane ko muri Bibiliya iyo tuvuze umukungu cyangwa se iyo tuvuze umukene
ntabwo burya ikinyuranyo cye ari umukungu. Tuvuze umukene, ntabwo ikinyuranyo aba ari umukungu, ahubwo n'ubwirasi. N'ubwirasi, umwirasi wawe undi wumva ko yiyuzuye. Hari igihe ushobora kugira ubwirasi nta n'icyo utunze, ukumva wiyuzuye, nta kindi ukeneye kandi nta n'ikindi utunze, ukaba wagira n'ibintu n'imitungo ariko wumva ko hari icyo ukeneye ku bandi, hari icyo ukeneye ku Mana, ugahora ushakashaka wa mubano w'Imana n'abantu ubinyujije mu cyo ufite, mu cyo Imana yaguhaye. Ngiyi inzira rero bavandimwe yo kugira ngo turonke ijuru kandi dukorere ingoma y'Imana hano ku isi, ni ukumva ko dukeneye Imana, dukeneye abantu bayo, ko abantu bayo bagukeneye kandi kugomba kubasanga igihe cyose Imana yaguhaye uburyo bwo kubasanga. Tubisabirane rero kugira ngo natwe Imana izaduhe cya gihembo twumvise yabwiye Petero, niba muzaba mwaragize ibyo mwiyaka mwigomwa mukabisiga mukabisangira n'abandi mukihatira kubana nabo mu rukundo n'ubutabera n'ubwangamugayo, ibyo byose muzabisubizwa inshuro ijana. Ayo magambo adukomeze mu rukundo tugomba kugirirana bamwe ku bandi. Nyagasani Yezu nabane namwe.